Steven ubundi turacyari mu kiganiro n'ubundi morning live ariko burya amasezerano n'idene twebwe twatumiye abatumirwa none tugize amahirwe bageze aha ngaho twamuje tubabwira ko tuzabatumirira Minaroke tukabatumira na Nida none isaha yageze mwaramutse amakuru yanyu tangira tubwira rero aho turutse kugira ngo tuze gutangira ikiganiro tuziranye n'abakurikiranye BTN TV murakoze kudutumira twishimiye ubutumire bwanyu nitwa Gwaneza Annette nkaba nturuka mu kigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu NIDA namwe muratubwira amazina yanyu murakoze nitwa Mukayiranga Rugabira Chantal ndi umukozi wa Minaroke inzobere mu bijyanye n'irangamimerere by'umwihariko ku bibazo by'abaturage birebana n'ibyo guhindura izina ikiganiro tugiye kugirana aha ngaha kiraza kureba utuntu dutandukanye tugera nko muri dutatu cyangwa tune hari ikibazo cy'amafoto abantu bifotoze bakiri abana bavuga ko bari yarakwiye guhinduka hari ikibazo cy'amazina abana biyita bavuga ati yagombye guhinduka gutya na gutya icyo nicyo turaza kubakira kugira ngo tuzivugane kuri iki kiganiro kugira ngo barye bakurikiranye BTN TV baze kugenda basobanukirwa hari ibibazo abaturage bagenda babaza cyane cyane abana bato bavuga ati twembwe turasiragizwa badutumiranga mu rugo z'ababyeyi kugira ngo barebe nimba imyirondoro ari yacu kandi ababyeyi ntabwo dufite ubwo rero ni ikiganiro cyacu cyubakiye muri make cyane cyane ko n'abaturage ubu ngubu bakurikiranye BTN TV kuko bari bafite inyota yo kuza kumva icyo muri buze kuvuga cyane cyane ko ari mu bijejwe turahira rero kuri wowe wo muri NIDA ikibazo cy'amafoto agenda ahinduka hano umuntu waduhamagaye uri kinyinya tubwira ati nge bafashe n'irangamuntu yanjye bambwira ko atari yanjye icyo kibazo mubona cyakemuka gite murakoze cyane icyo kibazo turakizi by'ukuri ngira ngo indangamuntu iheruka gufatwa ni mu buryo bwa rusange muri mu ibarura rusange uyu munsi rero duhura n'abantu benshi bavuga bati se ko hashize imyaka myinshi cyane ko twakuze ko amasura yahindutse tubigenje gute ariko mu guhindura ntabwo tubangira umuntu wese ufite ikibazo nk'icyo ntabwo tumwangira kuko urabyumva ko ntabwo ushobora kujya mu muhanda ngo wafate cyangwa ubure serivisi kubera indangamuntu ariko hari ibyo tugenderaho muri bimwe tugenderaho rero hari uko icya mbere umuntu agomba ku ifoto umuntu agomba kuba yarahindutse mu maso bigaragara usibye kuva icyo wenda ntabwo kiza mbere cyane ariko nacyo kirimo ni ukuvuga ngo iyo umuntu yagize impinduka ku maso tuvuge abantu barambabara ntabwo nshaka gukomeretsa abantu ariko ni urugero kandi ruriho rufatika hari igihe usanga umuntu yaravutse afite nk'ibirari cyangwa se ibibare akabikosoza bibaho murabizi ko bibaho icyo gihe urabona haba habayeho ishanjuma cyangwa se impinduka ku isura ye icyo gihe ibyo byo turabikonsidera byihuse mu kumuhindurira ifoto ikindi hari ubwo usanga kubera wenda tekinoloji cyangwa se bwari ubwinshi bw'abantu bafotora icyarimwe hari ubwo usanga umuntu afite nk'ifoto isa n'iyahiye ukabona isa n'iyahiye umuntu arasa n'umuhondo cyane ku buryo ntumenya ngo umenye koko isura n'icyo ngicyo tukigenderaho hari noneho n'indi foto noneho iza yijimye nayo tuyigenderaho noneho hari n'ibindi tugenderaho ubundi iyo tujya gufotora umuntu ntabwo dufotora umuntu yambaye igitambaro cyangwa se karatifa kuba ari mu foto yambaye igitambaro yego cyangwa se amarinete hari hamwe na hamwe rero wasangaga umuntu afite igitambaro hagaragara nk'aha hose honyine icyo gihe nawe araza tukamusubiramo kuko icyo gihe ushobora no kumureba wa mbwa niba yaranakuze ugasanga ukabona si we icyo gihe tumusubiramo cyangwa ikindi kintu cyose nicyo rero wari ukomojeho ari nacyo kinini mvuga abantu benshi bafite barabidusaba cyane usanga abantu yari muto yari umwana ariko yarakuze ariko muri ibyo tubanza tukabyigaho ntabwo umuntu aza ngo ngena arakuze nimumpindurira indangamuntu gusa ahubwo turabireba hari akanama dufite kabishinzwe kayicara kakareba nk'uko twakwicara turi batatu tukaverifiye iyo indangamuntu n'umuntu imbere yacu tukareba se koko indangamuntu itandukanye n'uyu muntu turi imbere iyo bitandukanye afite uburenganzira bwose ariko nanone hari ubwo usanga nubwo umuntu
bamufotoye ari umwana urabibona ko ari we ariko yakuze eh icyo gihe ntako tumuhindurira ariko abantu nibumve ko ari ukuvuga ntago twanga guhindura abantu iyo tubonye koko bikwiriye ko bihinduka turabikora hari ibyo uvuze ko ari akanama muterana mukakajyamo ese mukajyamo byagenze gute wa muntu nibo babandikiye abereka impungenge afite ese araza kumushinga biranga muntu bigenda gute kugira ngo uwo muntu mbega abone ubwo burenganzira bw'uko ashobora guhinduza murakoze rero aho naho ubundi serivisi zose z'indangamuntu zigomba guca mu murenge kuko ushinzwe irangamimerere ku murenge niwe ufite indangamuntu mu nshingano ze umuturage aca ku murenge wenda ko umurenge we udafite ako kanama ariko arahaca umurenge ukamusabira tukamuha gahunda yo kuza cyangwa se agakoresha na email tujya dutanga wenda mubabishoboye akatwandikira tukamubwira uburyo kitwabonana kugira ngo turebe koko iyo foto ye tunamurebe kuko bisaba noneho umuntu kuba ari imbere yawe umureba umugereranya na ya ndangamuntu ye nawe ugafata umwanzuro bitewe n'ubwo uri kureba iyo ndangamuntu yego umuntu tugafata icyemezo cyo kuvuga ngo uyu muntu biragaragara koko yahindutse biragaragara koko atakiriwe tukamuhindurira biragaragara ko hari impinduka zabaye ku isura ye tukamuhindurira twabona kandi bitanakenewe nabyo ni byiza twankuraje abantu kugumana ziriya foto ni foto twita ko ari nziza niba nabyita urwibutso cyangwa souvenir iyo utahinduye wagize amahirwe yo kudahinduka ariko ukabona ko wari umwana nyine nabyo usanga ari byiza urabyita ko ari souvenir ariko araho umuturage aduhamagara ngo ari ikinyira avuga ati abashinzwe umutekano bafashe indangamuntu yanjye kubera ko bayirebaga bakabona bidasani nuko bakavuga ati niyo undi muntu nagendanye icyo nticyaba ari imbogamizi ikomeye cyane nibyo navugaga hari naguhaye ingero ebyiri hari aho usanga umuntu yarakuze agahuhinduka completely ugasanga rwose yarahindutse no kera yasaga n'abakobwa ariko ubu yamize ubwanwa ari umuhungu ariko wamureba ukabona ni umukobwa kwijwe aho ngaho ntabwo nta mananiza turamuhindurira ariko hari n'undi ureba nkanjye nihereye nubwo ntayifite hafi yanjye iyo urebye ntabwo nahindutse ntabwo nkeneye kuyihinduza biragaragara ko ari jyewe yego nakuze ariko ni jyewe ariko umuntu wese uhura n'icyo kibazo agaca mu nzira akabisaba turamuhindurira turaza rero kwerekeza muri Minaroc hariya ku kibazo cy'amazina hari abana bari muri secondaire ubu bari kuvuga ati twebwe dufite amazina atandukanye kuri birote bakabatuma birote bakagira gute kugira ngo umuntu ahinduze izina ubundi cyangwa kugira ngo umuntu yihe izina biba byagenze gute ikibazo cyo guhindura izina ubundi ni uburenganzira buteganyijwe n'itegeko gusa sindi bujye mu mizi y'itegeko ko icyo tugamije ni ukugira ngo abaturage bumve icyo bakwiye gukora kugira ngo ikibazo bafite gikemuke abantu rero benshi baba bafite ikibazo cyo kuba bahindura izina mu by'ukuri babyita guhindura izina ariko muri rusange ubona abenshi ari nko guhuza umwirondoro urebana n'amazina yabo mu byangombwa bitandukanye baba bafite ni ukuvuga iki ni ukuvuga ngo ubusanzwe iyo yamaze kubona indangamuntu haba hariho amazina runaka noneho yaba ari umunyeshuri ayo mazina birashoboka ko aba ari yo yarigiyeho muri primaire ariko yagera muri secondaire kubera impamvu runaka eda ni uko ari umwana bise izina ribi akavanamo rimwe agashyiramo iryo yikundiye ryiza cyangwa se mu rugo habaye impaka mu kumwita ise amwita runaka aba ari naryo yandika mu irangamimerere ariko umwana mu rugo bakamwita irindi zina cyangwa andi mazina runaka akaba ariyo nyina ajya kwandikisha igihe cyo kujya kumwandikisha ku ishuri umwana agakomeza nyina ayo mazina bikazagera igihe abona indangamuntu iriho izina runaka tuvuge ni Mazimpaka ariko umwana ku ishuri yitwa Hakizimana Jean de Dieu kuko nyina we yamwise Hakizimana arangije aza kubatizwa ageze nko muri 6e primaire cyangwa muri 5e primaire noneho aza kuba Hakizimana Jean Baptiste cyangwa se Jean de Dieu noneho akomeza kwiga yitwa gutyo yabona indangamuntu agasanga biranyuranye
ikamubera imbogamizi. Ikibazo gikomeye cyane rero ni uko ababyeyi iyo bamaze kubona n'ibyo bintu cyangwa umunyeshuri yabonye indangamuntu ye iriho amazina anyuranye nayo afite mu ishuri ntahita abibwira ababyeyi be, none ngo n'ababyeyi nabo bahaguruke bashake uburyo bamenya igisubizo. Icyo nshaka kubanza kubabwira ubu cyambere ku babyeyi nibabanze bajye bumvikana neza amazina bazita umwana wabo mu gihe bagitegereje kumubyara rwose, bagateganya amazina y'umuhungu n'ay'umukobwa. Bamwe bagira amahirwe yo kumenya n'igitsina bazabyara kubera ko kwa muganga bashobora kubabwira, ariko n'abadashoboye kumenya igitsina ntibateganya amazina abiri y'umuhungu abiri y'umukobwa. Noneho babyumvikaneho umunsi umwana yavutse bamenye bati aya niyo twemeje niyo y'amazina y'umwana, ku buryo nibanye no kumwandikisha mu irangamimerere bandikisha yandi bumvikanyeho. N'igihe nikigera kujya ku ishuri ni na byiza ko buri gihe igihe umwana agiye kujya ku ishuri bajyana inyandiko yivuka y'umwana kugira ngo ku ishuri bamenye neza ngo yamazina niyo amazina yemewe mu rwego rw'amategeko y'umwana. Umwana agahera ubwo aza amazina ye ayemera anayakurikirana. Noneho abanyeshuri rero ku rwego rwabo bakunze kubikinamo ku mpamvu nyinshi. Impamvu ya mbere twabonye abana benshi bagiye batsindwa nka za examen national muri primaire, yabona byamutsinze ariko ntashaka kudubura akagenda agafata ibyangombwa bya mugenzi we akajya kwiga mu kindi kigo kuri ya mazina ya mugenzi we. Bivuga ngo uwo mwana n'ubundi niwe wize iyo secondaire ariko uyu munsi ari kwigira ku yandi mazina, ari kwiga atari wa wundi, atari wa wundi nyirizina. Noneho ni no kuvuga ngo no mu kindi kigo runaka mu gihugu hari nyiri ya mazina nawe uri kwiga kuri ayo mazina. Urumva ko ari ikibazo kitoroshye, ikibazo kitoroshye. Ariko twebwe rero kugira ngo uwo mwana yemererwe ko ari ya mazina yihaye abaye amazina ye, tugomba kubona ibyangombwa wenyine agaragaje byerekana uwo ari we ko ari nawe wize. Ni ibihe rero iyo umwana yize primaire hari ikintu buzuza cyitwa ifishi buzuza, ubundi abanyeshuri bayita registration form. Ibiriho agafoto ke ko muri primaire kagaragaza uwo ari we nubwo afite amazina tuvuge uko natangiye mvuga yihitwa Mazimpaka, ariko agafoto niwe kandi indangamuntu ye nayo iri mu ifoto ye. Ubwo turaza kubona kuri ya muntu wo muri primaire nuriya wo mu ndangamuntu ari umuntu umwe. Noneho araza guhindura amazina muri secondaire yiyite noneho Hakizimana Jean de Dieu. Muri secondaire naho iyo wakoze examen ya tronc commun O level, muri O level registration form yawe imvugo ndi gukoresha abanyeshuri barayizi. O level registration yabo ibirimo agafoto ke ko muri tronc commun. Ako gafoto rero turaza kukakomparinga kukagereranya na yayindi yo muri P6 asoza primaire na yayindi yo mu ndangamuntu tusange ari umuntu umwe, nubwo amazina yo muri primaire anyuranye n'aya ngayo yo muri secondaire turasanga ari umuntu umwe wize. Kubera ko dushaka gufasha abaturage mu mpamvu ziteganyijwe, iyo mpamvu yo kugira ngo huze umwirunduro twarayemeye kugira ngo kuko twabonye abana babikinamo cyane. Yego. Yego. Uherereye he? I Kanombe. Ariko ibibazo mfite kuri indangamuntu yanjye hariho ikintu nagiye ngendera nko mu bandi nta kirangamuntu nyine nyine muze yariho sinzi ko nyine byagenze barakoze bisaba agafoto gatoya ko mu bwana cyane. Noneho fesiki yarakisimu njyewe na mwese nyine papa yarataye mama yari ari kuzina mama agapapuraraga. Twizeyimana César. Noneho mama agiye kunyibutsa yandikaho umukandida César. Ubwo kwa paji kwa paji mwitwa Twizeyimana
Mara gusubiza. Diplome yawe yanditseho gute? Karisenga Cesari kwa padiri akandikwaho. Baraza kugusubiza. Mushatse namusubiza kuko ndabona amatelefoni ari menshi kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete kuko igihe ni gitoya kandi abantu bari buze kubaza ari benshi ndabizi. Wenda ngize icyo vuga kuri iki cy'umuturage yavuze ngo hamwe yitwa Mukanda Isenga niko mwindanga muntu byanditse ariko mama we yamwite yamwise Twizeye Imana kwa padiri no diplome nayo yitwa Mukanda Isenga biravuga ngo yarari kubivugaho Chantal ubwo ngo iyo tugiye kureba dusubira hahandi inyuma hasi ese umwana yatangiye amashuri yitwa nde tugafatira kuri kugira ngo turebe dufatira kuri icyo yigeze kukivugaho cya P6 ni document bakura muri rebo yitwa P6 confirmation of results barabiza abanyeshuri urwo rurimi nkuko yabivuze bararumenyereye cyane bayifite duhera kuri iyo document tukareba ati ese uyu mwana ajya gukora ikizami cyo gatandatu primaire yitwa gande tukagendera kuri ibyo ngibyo urumva we ikibazo afite nibyo yavuze mama we yamwise gutya bongera bamwita gutya nicyo kibazo ubundi we arifuza kwitwa nde urumva ko afite ikibazo cyo kwa padiri najya gushyingirwa nta kintu azabazayo nicyo kibazo nimba ariko numvishe neza n'umvishe neza nuko kuvuga ngo au départ izina rye afite uyu munsi yemerewe niri kuri riri ku ndangamuntu kuri diplome oya kubera ko diplome ntisa n'indangamuntu niba nabyumvise ntabwo bisa oya kubirebana n'ibyo numvise neza ko amazina afite mu ndangamuntu ariko afite muri diplome niyo birasa ikibazo cy'uko kwa padiri bitandukanye n'iriri kwa padiri ubwo rero icyo nifuzaga kumenya kuri we arifuza kwitwa nde ikibazo ni iki ubwo niba dukurikira tubwira arifuza kwitwa nde ikibazo ni iki musubije neza no kuvuga ngo uyu munsi agomba kuba abimenye neza kwitwa Mukanda Isenga kuko ni arifite wafite n'Imana ko birahura ari indangamuntu ari diplome byose birahura none ubwo ngo igisigaye no kuvuga ngo gye sinkishaka kwitwa kanaka ndashaka kwitwa akabisaba nabisaba ubwo birahita byimukira muri minaro byitwe gusaba izina ariko tukimuriho icyifuzo cye ni iki noneho bataje kugira bitiye na yego uramutse neza yego ufite ikibazo ku irangamuntu kimeze gite yego inani n'icyenda waravutse ryari naravutse icyenda rimwe niyo niko bambwiye kuko nta babyeyi kuko ntawe nari kubibaza nta yandi makuru yambaye yose yombi kandi biba bikakubabaza nta yandi bibaza kuko nta muryango ufite rero kumva ni ari imbogamizi yaba mu buryo bw'akazi wagerageje kujya kubisaba reka rero mpita ngusubiza wenda ukiwumva ugikurikiye ni ukuvuga ngo hari ibyangombwa tugenderaho kugira ngo duhindurire umuntu imyaka urumva niba wavuga bimwe twe dufite ibindi
dushaka kumenya niba nabyita ukuri kubirimo hagata ntabwo rero tugendera mu byo uri butubwire ku magambo inyandiko yemeza cyangwa ibyemeza ibyo uko tujya kwandika ntabwo twimajinye imyaka ngo dupfe kukureba ngo uyu yavutse muri 1989 nkwabivuze niyo mpamvu dutuma ziriya nyandiko wabonye ndumva baranazikubwiye icyo dutuma cya mbere ni ukuvuga ngo urazana kopi y'inyandiko yivuka harimo kopi y'inyandiko yivuka harimo wenda kopi y'indangamuntu ya kera y'ababyeyi ariko we numvise uvuga ko utabazi cyangwa sinzi hari ukuntu wabivuze icyo gihe wifashisha imiryango urumva rero biba bisaba mu by'ukuri wenda turaza kujya tuvuga ibyangombwa ukomeze gukurikira ibisabwa urebe twagerageje gushyiraho ibyangombwa byinshi kugira ngo umuntu uguze kimwe nibura abone ikindi ariko kuva utarabona icyangombwa uragumana iyo myaka kugeza igihe cyose uzaniye inyandiko ihinyuze byanditse yakoze abantu bo ni benshi cyane kuko baragenda banandika n'ubutumwa bwinshi ariko ikiganiro kiraza kugira igihe urumva icyo uyu mwana ahereyeho avuga ko barushywa wenda n'imirenge kugira ngo babone biriya byangombwa babatumwa byerekeye indangamuntu z'ababyeyi za kera hari abatazi ababyeyi babo nk'uko uyu nguyu yabivuga ese nta kindi kintu ushobora gukora kugira ngo nibura byorohere bariya abana badafite ababyeyi ese nta kindi kintu mushobora gukora kugira ngo biriya bintu byoroshywe ku buryo abangaba badafite ababyeyi nabo byaborohera uya birahari ntabwo umuntu udafite ababyeyi cyangwa se ufite ikibazo gisa wenda n'iki ngiki hari n'abana usanga wenda bamwe bajugunya ku muryango agakura atazi inkomoko ye atazi n'ibiki bifite uburyo bicamo ariko gusa sinzi uburyo bamwakiriye ageze ku murenge ariko umuntu abanza kumva ikibazo cy'umuntu ukuri imbere ukagerageza kumubwira ibyo dufite nabo nibyo baba bafite kuko dukorana turakorana umunsi ku wundi niba ari ibyangombwa bisaba hasaba kopi y'inyandiko yivuka hagasaba kopi y'indangamuntu ya kera y'umubyeyi iyo rero hagaragaye ko abantu nk'aba bana badafite ababyeyi cyangwa bihera hasi kugira ngo babanze kwanza tubanze tumenye ngo akomokahe ese iyo myaka ubundi ijya kujyaho byagenze bite niba nta babyeyi afite akaba yari muto ninde wayishyize wayitekereje wayitekerejeho tukamugarukaho tukagerageza tukamubwira none se icyangombwa iki niki wakibona kugira ngo uduhindurire umwana ariko mu by'ukuri iyo tutabona icyangombwa ntabwo natwe twapfa kuyihindura kuko nyuma ashobora kuzaza akavuga ati ninde wababwiye ko navutse iki gihe iyo udafite rero inyandiko yakurengera ikibazo ni ukuvuga ngo iyo umuntu adafite epfo na ruguru bitabaza wa muntu wamujyanye ku muntu aca mu nzego z'ibanze zo hepfo guhera ku mudugudu bakabanza bakemeza uyu mwana umwana kuko ni uwa kanaka twamara kubona yego ku buryo aho ndivuze hose bakibazaho bamwe bakanyigira ngo sindi umunyarwanda keretse no kujya kwivuza i Kanombe bakajya bambaza ese umukongomani urumorundi ngo nanjye nagira ngo mpamve niba byanyorohera kuba narihinduza nitwa Nzabakenga Abiyeri Nzabakenga Gabriyeri Abiyeri reka umuntu w'imina roka gusubize nyereka minaroke bagusubize urakoze Nzabakenga nta kibazo gihari iyo umuntu afite izina rimutera ipfunwe ni nayo mpamvu nyamukuru iha umuntu uburenganzira bwo guhindura izina ni ukuvuga ngo ubwo wowe uburenganzira uba ubufite mu gihe ufite indangamuntu yawe icyo uzasaba ni inyandiko y'ivuka
warangiza ukajya muri system y'irembo ukajya ku mukozi wayo akagufasha ku murenge w'iwanyu ikintu tugusaba gusa ni ugushyiraho umugereka w'inyandiko y'ivuka ubundi ugashyiraho ko ushaka gusimbuza iryo zina rindi iryo zina ushyiraho ukarivuga noneho ugashyiraho n'iryo rindi ryawe rya Gikristo ubundi ugashyiraho ko impamvu ari uko uri gutera ipfunwe nta kindi abantu bafite amazina ateye ipfunwe biba binumvikana utarinze kubivuga ku buryo twabikora nta tutakuruhije rwose nzabakinga yumvise reka twumve n'undi bitiye nalo mwaramutse neza ikibazo ufite kibazo natayiranga muntu kuyita ngo nyine ndagira nshaka ibyangombwa nyine mbona indi yego nyuma y'iyo yindi nabonye nabwo nyine abajura baraniga nyine barabitwara n'ibyangombwa n'amatelefone noneho nyuma hashize igihe umuturage yambwiye abantu baraguriye irangamuntu noneho ngiye kureba iyo rangamuntu batoraguye nsanga niyo nataye mbere y'uko ufata yayindi nsanga nyine ni imwe ya mbere nataye mbere y'uko ujya gufata iya kabiri mbere y'uko njya gufata iya kabiri none ubwo ngubwo nzabigenza ute iyo ya kabiri ndayifite nabwo iyo ya mbere nari nataye mbere ndayifite reka bagusubize Jean Bosco ikintu ukora ni ukuvuga ngo iyo watakaje indangamuntu ugasaba iyindi iyo iyindi yasohotse ya indi ya mbere ivanwa muri sisiteme ivanwa ku murongo reka mbyite gutyo bivuga ngo ya indi ya mbere yavuye ku murongo kuko wabonye iya kabiri iya kabiri rero niba warayitaye ugomba ahubwo inama nakugira ni ukujya gushaka iyindi kuko niyo ya mbere ubwo ni nkaho rwose ntayo ufite nta kintu na kimwe ufite ujye mu nzira zo gushaka indangamuntu nabwo uca ku irembo uca ku irembo ukajya gusaba indangamuntu ubu ngubu rero simbizi niba ubizi ariko ubu ntabwo bikiri gucisha kuri polisi ahubwo uca ku irembo ukabisaba muri RIB muri sitasiyo ya RIB ikwegereye ariko uciye ku irembo ugategereza ko bagusubiza bakakubwira bakazaguha gahunda yo kujya kuri iyo sitasiyo washyizemo kugira ngo bemeze ko wataye indangamuntu hanyuma uyishyure akubwiye urumva iki kibazo ko yataye irangamuntu kuko ari abantu benshi bazibona nyuma yaho ntibari banabisobanukiwe urumva ko uwayihereje kuko nta cyumba ari buze kuyinyuzamo abona ko ari indangamuntu mu by'ukuri ariko ntabwo ari indangamuntu kuko mwamaze kuyivana muri sisiteme ntabwo yajya muri banki ngo ayitangemo ngo amukunde ko yavuye kuri sisiteme reka twitabe n'abandi abantu bafite ibibazo byinshi cyane byinshi kereka dufashe nk'iminsi itatu wenda bitiye nalo halo yego twakwakiriye muraho neza zamuka ku kibazo kuko iminota iri kutujyana witwa shumbusho witwa ubwo ngubwo baragusubiza urumva ni izina bamuhaye ritari iki baraza gusubiza umva rero ni ibibazo niba mbyumvise neza afite amazina atatu nyatatu yitwa shumbusho Elia yakoze P6 yitwa shumbusho Jean de Dieu none ayindi zina rindi rya gatatu rindi rijeho ubu ngubu tugomba nawe dusubira inyuma tukajya kumuha iryo afite muri P6 biragira ati mwaramutse mfite umwana ndera nyirakuru yamwise w'ingabire njyewe nandikisha ingabire muri segonderi ni naryo riri kuri diplome ariko irangamuntu iriho w'ingabire so ntahuye na diplome mwamfashe iki uyu mwana mubereye mukase
nkuko twabivuze mbere mubyeyi icyo tubasaba gusa ni ukutanga ibimenyetso bigaragaza amahuriro yuriya muntu ufite amazina runaka mu ndangamuntu akaba ari afite andi mazina muri primary school kandi akaza kugira andi mazina muri diplome icyo tugusaba muri byose ni ibimenyetso ruvuga ngo ni ibyangombwa bye by'ishuri nibyo mwirangamimerere bitugaragariza ko uwo mwana ariwe ku ifoto ariko noneho tukanabona ko ababyeyi bitwa ababyeyi be ari bamwe kuko hari ubwo dushobora kubona ifoto ari imwe wa wundi uri mu ndangamuntu tukabona ni uri muri ya document twise registration form ya P6 cyangwa registration form ya O level tukabona n'umuntu umwe ndetse no kuri diplome ye muri secondaire tukabona ifoto n'umwe ariko twajya muri bya bindi bigaragaza ababyeyi ugasanga ababyeyi bamwanditseho muri primary school sibo bazwi mu irangamimerere icyo gihe nanone biba bigaragaje ko wa muntu ari totali anyuranye neza neza nuri ya wundi ufite andi mazina ni ukuvuga ngo kugira ngo ufashwe ni wowe uzana agafunguzo ko kugira ngo tugufashe yukazanye turagufashe ako gafunguzo ni ibimenyetso byerekana neza ko uyu nguyu witwa gutya niwe witwa gutya nubwo yahinduye amazina ariko ni umuntu umwe nta kindi tubasaba kandi turabafasha benshi kweri twitabe kuyu kweri kweri murabafasha bitiye naro mwaramutse neza witwa nduherereye he Gicumbi Kabatesi ufite ikihe kibazo aha Kabatesi yagiye imenya ama initeri make yahari ariko abantu bari ku murongo ni benshi bari kurwaniraho bitiye naro Hallo mwaramutse neza Jonathan yego yego mwebwe muri bandi muherereye he nitwa Olivier ndi gisenyi ariko Olivier nde avuga mu ndangamuntu kibazo ufite ni ikihe sasa numvise nkunda kubakurikirana cyane ariko biranshimishije kuri iki kibazo cy'irangamimerere mfite murumuna wanjye ndabizi ko abaturage bakunda kugira nabo ikibazo yego murumuna wanjye yagize icyo kibazo mu kubura umubyeyi akiri umwana kutaruwinjiya noneho baza kugira ko tuza kugira ngo wenda baramubaruje tutabizi ariko umukuru yari afite imyaka cumi n'umunani noneho nyuma aza kugira ikibazo cya turoma amaze kubura umukecuru wamureraga w'umutase nyuma noneho afite ibanki yari n'imyenda yayitorokanye kuko akunda kwirukanka ku muhanda imyenda n'ibyangombwa byarimo mituweli aza kuyita bibaye ngombwa ko tujya gushakisha imyenda kuko yabaga atari yifotoza kugira ngo umuntu ariko yari hafi aza kurwara atari yifotoza noneho tujya ku mudugudu baza kumunyemerera kuko yari yarabuze umuntu umukurikirana hafi baza kwishima no ku kagari ko mutari imboneka kuko nabaje noneho mugenzi ikurikiranye nshaka ibyangombwa byo kuba umuntu yajya kumusabiraho transfer yo kujya karahe noneho ngiye ku murenge kuko ku kagari bari bahanereye kashe banandikiye kugira ngo ngeze ibyangombwa kiba gihagarariye ingano mu buryo bwo kwivuza kuko yari ameze nabi yirwa mu muhanda imodoka zishaka kumugonga turoma yabo gusha ku ntego iminota iri kutujyana rero ku murenge bahise bavuga ko ngo bitashoboka kubera ko mu nyine ngo atari mu irangamimerere ndababwira icyo mwamfasha ni iki kugira nibura muze umuntu ibindi tuzakurikirana inyuma ko biba bimeze nabi banyohereza kwa noteri w'akarere mu karere ka Nyabihu ngezeyo nawe biranga atangira kumbwira ngo kugira ngo kwa muganga ngo aho yivakishirije ngo akire uruhinja rero bisa nk'ibingora cyane nandi kugira ngo muhe mwamfasha nk'abantu bashinzwe irangamimerere uburyo byafashwamo mu buryo bwihuse n'umwana akakurwa kuko ni ibintu bikomeye ikibazo nyacyo bihe
nacyumvise reka bagusubize bitwara igihe kuko igihe kiri kutubana gito kandi abantu benshi yagiye aracyaha oya ni murumuna wawe ni murumuna wawe ababyeyi nta bakiriho na bakiriho wowe ujye kwibaruza byagenze gute wowe ujye ababyeyi babuze ryari bafashe za ndangamuntu za kera oya we iza ndangamuntu za kera we umubyeyi yarayifite yarayifite icyo ukora nukujya aho yayifatiye ubwo abakuru bo mu muryango bagufasha aho yayifatiye umwe mu babyeyi bawe hari ifishi yayo ibihari yitwa ifishi y'ibarura y'indangamuntu narayirebye nayo nagiye wasanze umwana atarimo birasa naho umwana biba atazwi ntabe na icyo gihe mwifashisha umurenge ariko icyo gihe bihera hasi aho mutuye nigeze kugikomozaho nkuvuga ngo muhera hasi ku mudugudu bakajya kwemeza kugera kuzamuka kugera ku karere bakemeza ko umwana koko ari uwaho kuko bibaho ugasanga umwana nta nkomoko afite azi ariko icyo gihe bihera mu muzi bihera hasi bakamwemeza bakazamuka kugeza igihe azabaye ibyo nabigiyemo guhera mu mudugudu anarimo babyishimira kuko bari basanzwe banahuzi kuko twawutuyemo kuva icyo gihe kuva yanavuka bari banamuzi uwo yavukiye ntabwo twigeze twimukira ahandi noneho mbijyamo banyandikira rete baranishima ati abona umuntu usa nk'umwitaho mu buryo bwo kumuvuza ngo wenda bajyane karere nabo bagerageze ngiye ku kagari nawe aransinyira abaregeretifu w'akagari yari amuzi nawe akunda kumubona ku muhanda nawe arabyishimira kuba abonye umuntu nyine umwitaho ni umuhe murenge umurenge wa Mukamira niho byapfiriye niho byapfiriye Kamira turaza kugufasha reka kuko dukorana turagufasha wenda uvuge amazina y'umwana Safari Patrick ababyeyi ababyeyi be mama we ni Nsabimana Anatoli nyina Nsabimana Anatari Anatoliya papa we Kabagabo Byamugeni nimero yawe ivuge 078 058 yego 20 32 turagerageza kugufasha duciye mu murenge wawe wahehe Mukamira sawa urakoze nawe yaragiye ati mwiriwe neza nk'umuntu ufite izina rimwe yakora iki kugira ngo abone irya kabiri uyu nawe aragira ati nitwa niyo mugenga narifotoje none irangamuntu nagiye ku kagari ku murenge cyangwa sinzi ukuntu yanditse ndayibura no ku murenge narayibuze mwafashe iki kuri uwo muntu ufite izina rimwe niba akeneye irya kabiri ashobora ko afite impamvu runaka imutera kuba akeneye irya kabiri yego niba atararikoresheje iryo rya kabiri ahandi mu zindi nyandiko impamvu ishobora kuba ari uko wenda n'izina ry'idini yaba ari umukristu cyangwa umwisilamu aduha icyangombwa cy'idini kigaragaza ko yiswe iryo zina mu idini niba rero atasanzwe arifite nta n'ahandi yaryikoresheje ariko arikeneye atagombye no kujya mu idini yabyandika akasobanura ati ntumva abantu bose bafite amazina abiri kandi muri rusange n'itegeko mu gihugu ko umuntu agira nibura izina bwite n'izina ry'ingereka akabisobanura ati ndarikeneye kandi nifuza ko nakongeraho izina iri n'iri akabisaba tukabimuha hano rero igihe kitujyanye ariko abantu ni benshi ku murongo wa telefone BTN aro baramutse neza yego hanyuma nitwa Ndaraso Kazara nanjye mfite ikibazo witwa izina ryawe witwa Ndaraso Kazara mfite ikibazo cy'umudamu indangamuntu yiwe yaje iriho amazi
amazina daura ni aya tu prove. Turahinduza gutya nyine bisanzwe ko njya ugasubizayo indangamuntu kugira igaruke noneho byanditse. Ariko kugeza na n'ubu yayo iyo bazanye ntabwo yaje n'ubundi yo amazina ya mbere. Rero nabaza ngo ko mbona muri nuza hano ku murenge nta kintu badufasha, batubwira ati ko n'ubundi twasabye kuyihinduza urabona n'ubundi yagarutse ariko imeze. Icyo gihe se umuntu yakora iki? Reka bagusubize. Umva, uravuga ko mu ndangamuntu hari amazina runaka. Yego. Ariko muri diplome hakaba hari ayandi anyuranye neza neza nari muri. Handitse umutoni, ahandi handitse umutoni. Ni ugukosoza. Unamu. Ni ugukosoza ubwo ngubwo. Niba ari ugukosoza rero, afite ikintu kigaragaza uko yitwaga kuva ari umwana. Azabijyane mu muri nida bazamukosurira nta kintu. Ugomba kuba afite P6. Nuko kuri irandanga muntu y'umubyeyi isanzwe. Hariho atandukanye nayo we yakuze yandika. None se telefone bikorwa mu gishuri. None niyo bamuhaye. Ayo bamuhaye y'umubyeyi. Niyo tugendera mu kuko. Ntabwo bihura biravuga ngo amazina yitwaga muri iyo ndangamuntu y'umubyeyi niyo y'ukuri niyo tumuha. Icyo gihe ubwo mwebwe niyo mutabishima urajya mu nzira zo guhinduza izina. Kandi mu guhinduza izina nakomeje mbivuga ni uko uzana ibimenyetso byo kuva muri primaire na secondaire biriho amafoto ye, ariho kashe y'ibigo yigiyemo bigaragaza neza ko uwo muntu nubwo yahinduye amazina ari umuntu umwe. Uranyuzwe? Murakoze, murakoze. Ariko ikibazo umuntu yabaza ni hehe umuntu yabizana ibyo ngibyo? Minaloke. Muri Minaloke? Ariko ni ku irembo. Uca ku irembo. Wandika ibaruwa isobanutse neza iriho adresse yose na telefone. Ibumoso hejuru mwandikira Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu i Kigali. Hejuru ugashyiraho aho utuye n'itariki wandikiyeho. Impamvu y'ibaruwa ni ugusaba guhindura izina. None ugatangira ibaruwa yawe uti nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, ukivuga uti ndi runaka, y'amazina ari mu ndangamuntu, mwene runaka na runaka, navutse igihe n'iki mvukirana bigaragara mu ndangamuntu yawe, uti mvuka niswe gutya ariko kubera impamvu zinizi ukabisobanura ukuntu byaje guhinduka bikaba andi mazina. None ukaza gusaba uvuga uti none ndashaka ko aya mazina asimburwa n'aya nkitwa runaka mu irangamimerere. Ugashyiraho ku mugereka ushyiraho za nyandiko nagusabye zigaragaza neza ko uriya muntu ari umwana muto igihe yigaga yitwaga runaka. Nubwo ayo mazina yaje kuyahindura ariko ifoto ye yo muri icyo gihe iraza kutwe niyo yaba ari umwana turabibona. Aza kutwereka ko amafoto ye ari mukuru afite diplome no mu ndangamuntu ari ay'umuntu umwe nubwo amazina agiye ahinduka. Nitubona ibimenyetso bitwemeza tuzamufasha. Ikiganiro cyari kiryoshye ariko ndabona iminota baratwongera iminota mike kugira ngo dusome ubutumwa. Yaragira ati iyo mfite amazina abiri ariko ku ndangamuntu hariho rimwe nakora iki? Namusubije ariko icyo gihe. Bitiye naro? Halo? Baramutse neza? Nange mfite ikibazo. Yego? Ubu ufite irangamuntu yerekana bakabona nagariye muri icyo ndangamuntu atari yo sura afite uwo yari kuvuje kera cyangwa se babivuze ariko ubwo ushobora kuza kuri televiziyo bakayikwaka bakayigumana. Halo? Amazina ari kumwe n'ikibazo cy'isura. Cy'isura. Ashobora gusaba ko ahindurirwa ifoto. Aramutse neza, nitwa Mutwara Sibo 3. Nabazaga ko njye indangamuntu yanjye iriho imyaka myinshi n'amazina atari ayanjye, akaba naragiye guhinduza
njyanye indangamuntu ya papa ya kera na rezilita yanjye ya P6C bakanga ngo kuba papa ataranyandikishije mvuka ntibyakunda kandi bampaye imyaka iruta ya bakuru banjye bose ubwo mwafashe iki ntabwo numvise neza ikibazo ariko icyo numvise ni uko afite imyaka myinshi iruta ya bakuru be yaba bakuru be hari undi ufite imyaka iruta ya nyina ahubwo waduhamagara ngo ati ngiwe mama irakosorwa kimwe nibyo byose birakosorwa ego nkuko nabivuze tubikosorira dushingiye ku cyangombwa twamutumye ku cyangombwa bereka kuko naho wavuga ari naho wavuga ngo imyaka ni myinshi bigaragara ko kuko ari myinshi ariko se turabwirwa n'iki koko no murabirebera shiye ariyo ehe nshaka inyandiko ivuga ngo dore imyaka yange ni imyaka yange ni ingiye izo nyandiko byihutishije yagana umurenge akareba inyandiko ni nyinshi cyane kubera ko buri muntu afite ikibazo gitandukanye n'icya mugenzi we hari iyi isabi ibi isabi ibibazo ni byinshi cyane kuko kereka tubonye iminsi itatu ngo nitwa Patrice nkaba mbana na mubyara wanjye wa madame ariko akaba yaraturutse muri Congo afite 12 ans ko yanditse ababyeyi be ari abanyarwanda bo muri 59 nubwo bari barataho bataratahuka ubwo yaje muri 2013 nyuma papa we aratahuka akaba atarabona irangamuntu none umukobwa agiye kuzuzuza 20 atarabona indangamuntu ubwo uyu mwana w'umukobwa azabona irangamuntu gute murakoze uyu mwana w'umukobwa we kubera ko aturuka hanze nabibonye dufite serivisi y'abadiaspora hariya iwacu yego muri NIDA agomba kuza muri NIDA yitwaje ibipapuro bigaragaza aho yabaga nibyo yambukiyeho yakoze cyane akaza reka twitabe uyu muntu ariko ndabona ubutumwa ari bwinshi niba turaza kubasunikira kugira ngo umeze mudusubize wenda ejo tuzabukomerezeho mwaramutse mwitwa bande mwiherereye he yitwa Manuro Karine yego Mugatwata. Mugatwata. Ikibazo ufite ni iki? Tumuze uburyo umwete turi gukererwa. Yego. Yewe, narangije sina fixe. Fite amazina atatu. Yego. Ariko mbere yaho, nagiye ku murenge. Ngiye guhinduza nyine irangamuntu kuko yari yanditseho amazina atatu ariko ari izina rimwe ryose ribe rimwe rifatanye ngiye guhinduza njya no ku karindi ukuboko muri muri nasanze nyine handitseho amazina abiri bagendera kuri ayo ngayo noneho ikibazo mfite nuko nziye mu nyine segonderi na troisiye segonderi ihuza ibyangombwa byose birasa ariko siziye mu primeri ntabwo ahari amazina abiri rero bakosoye bageze kuri iryo rya P6 reka mubaze mfite diporome iriho amazina atatu ariko reka bakubaze rero umva ubundi wowe amazina yo muri primaire ubwo ari abiri kandi akaba ari amwe nayo ufite mu ndangamuntu ayo niyo mazina yawe nyakuri ibyo bindi byo muri tronc commun no muri senior 6 REB igomba kubivanaho ukagumana ya yandi yo muri primaire ari nayo ari mu ndangamuntu ujyayo ukabashyira inyandiko y'ivuka na kopi y'indangamuntu yawe n'icyo gipapuro cyo muri primaire kuko bakuzi neza ufite amazina abiri iryo rya gatatu ryagiye kwiyongeraho nta burenganzira wabuherewe ni ukuvuga ngo bagomba kurivanaho baguhaye ikindi gipapuro kisobanura ko uriya muntu ufite amazina atatu kuri iriya diplome ari na uriya w'amazina abiri uzajyayo bazabigukorera ni muri REB ndabona rero iminota baduhaye isoje ariko ibibazo murumva ko ari byinshi
kugira ngo twebwe dutere ibintu gihe kugira ngo turebe kivumukamo urabona ko abaturage bafite ibibazo bikomeye cyane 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 ko nara ku murenge w'igihe muri barabashinzwe irangamimerere ntago basha gusobanura abaturage neza uko bari buze kubona amaranga muntu yabo ugasanga rero naho bipfira nini cyane kuko twebwe tuvugana n'abaturage umunsi ku munsi ariko bipfira hari mu mirenge ngira ngo mwagiye mubona amatelefone uyo ki mu mirenge bigenda bipfapfana tukaba rero twabasaba wenda ngo nk'intumwa ziba zaturutse ahantu hatandukanye mu bijejwe mwagombye kujya muhitura bari abantu habamo iminaroke hari wanyu muri nida mugahitura bari abantu mu mirenge cyane cyane ko batanasobanura abaturage nyirizina ngo yicara musobanure nka gutyo ahubwo kubera ibintu byinshi afite mu mutwe mu murenge yarahirya umuturage aragenda agera akamucyaha ngo ati wowe genda genda atanamusobanura tumije ikibazo mu turage afite tukaba rero dusamira roke kuko biri mu nshingano zanyu ko mwahitura bari abantu bakora mu mirenge kugira ngo bashobore kubariza zirashingano noneho nibibazo n'abaturage barajya baduha nibura tubyoreze kuri nida nibura kuko twabiboherereje nibura murebe ikirimo kugira ngo mwe mwafashe abaturage kuko birabaje umuntu agira imyaka 6 yiruka kuranga muntu atayibona birabaje umuntu atiranga muntu bikamara imyaka 3 atayibona kandi kugiriranga muntu n'uburenganzira bw'umuntu nicyo bitiranga muntu tukaba rero tugira ngo tugwe ijambo ritoya wenda baturutse muri minaro kugira icyo ugenera abaturage kuko wazuhagarariye minaro ko byanga bikunda hari icyo ugenera abaturage n'icyo ugenera abayobozi mu mwirangamimerere nkuko natangiye mbivuga ndahera ku baturage abaturage ibintu bijyanye n'amazina y'abana akenshi bipfira mu babyeyi niyo baba baramwise amazina bumvikanyeho ubundi bakwiye guhora bitaye ku byangombwa by'umwana yatangiye ishuri bakamenya bati yatangiye yitwa uko twamwise yagaruka azanye amanota ntibakarebe amanota gusa bajye banareba amazina nkuko nakongera ngasubira inyuma ngasubira kuvuga ibyo nari navuze kare ko ari ngombwa kumvikana ku mazina abana bazitwa kandi mukagerageza kwita abana amazina meza azabashimisha kuko abana b'ubu ngubu barakanuye bazi ubwenge yumva izina rya riribi rwose akarivanaho ubwo rero niba rivanyeho yarageze mu ishuri murumva ko bizamutera ikibazo nuvuga ngo nimubanze mubyige hakiri kare umwana azajye kuvuka muzi izina muzamwita mwahisemo kumwita neza noneho nimujyana mu ishuri mujyane inyandiko yivuka umwana wa mwanike bazi neza ko afite amazina yemewe mu rwego rw'amategeko noneho mujye mukurikirana buri gihembwe mumenye muti uwo manota y'umwana ni meza ariko n'amazina ye ni yayandi twamwise icyo ni kimwe nibwo butumwa mbanje guha ababyeyi noneho mu rwego rw'abashinzwe irangamimerere iyo umuntu afite ikibazo icyo ari cyo cyose akavuga ati ni izina ikibazo cyanjye ni izina mubanza kureba ese mu irangamimerere yitwa nde noneho arashaka kwitwa gute niba hari icyo yongera ngo mumenye ko kugira ngo bishoboke araza muri minaruki niba ari ukugabanya kuko afite nk'amazina menshi kuyandika rimwe bagagenda bakayahina ubundi yandi bikaza bimeze gutya haraburamo rimwe nanone uwo nguwo ni muri minaruki azaza niba noneho ari nk'ikosa ry'imyandikire nk'icyo twigeze kumva ngo ni mutoni na umutoni hari ubwo ibyo bintu bijije abantu koko ari umuntu umwe niba irindi zina ritarahindutse ari akonga ko gusa ni ukuvuga ngo ni ugukosora najya n'ibimenyetso muri nida bazamukosorera noneho niba ari izina avuga ati ku mpamvu y'uko shaka naribatijwe cyangwa se nahinduye idini twebwe tuzanira ikimenyetso kigaragaza ko yabatijwe cyangwa se yahinduye idini noneho agahabwa izina yasabwe tukiri kuri icyo gisobanuro mbahaye nifuzaga ko umuntu asobanukirwa neza ko ibyo byose bisigaye bisabirwa mu irembo irembo ntabwo ari ikintu cyoroheye abantu bose kukijyamo ngo bisabire akenshi bagana ku murenge hari abo twita aba agenti b'irembo babafasha kimwe n'uko muri za karitsiye nka hano mu mujyi wa Kigali hari abantu babikora nabo bitwa aba agenti b'irembo abo bantu rero icyiza ni ukugenda nawe uzi neza ikibazo cyawe uti yewe nitwaga runaka rimwe ripfunwe ndashaka kurisimbuza cyangwa se nari mfite amazina 3 ndashaka kuvanamo rimwe ukabimenya uti ndashaka gukuramo cyangwa se nari mfite izina rimwe ndashaka kongera nawe ukagenda ubizi mbese noneho niba ushaka kongera garagaza ikimenyetso
gituma ushaka kongera impamvu yawe niba ari ukuvuga ngo biraza gusa n'ibindi ifite mu kindi cyangombwa cyo cyangombwa kibe gihari kibe kiriho foto yawe harimo n'indangamuntu yawe iriho ifoto kugira ngo tuzabashe kubireba tubigereranye tumenye dute uyu muntu nubwo ashaka kwitwa gutya nibyo koko aya mazina yarayise cyangwa se narayita ariko uyu muntu n'uyu nibyo arabikwiye ni mwebwe mugomba kurwana ku burenganzira bwanyu murabufite ariko kugira ngo muhambwe mugomba kuduha ibimenyetso bigaragaza amahuriro yuriya muntu witwa gatya utangiye gushaka kwitwa gutya keretse hari icyo kintu cyo guhindura izina ku mpamvu z'uko riteripfunwe cyangwa ko hari idini yagiyemo bikaba ngombwa kwahindura izina icyo gihe aduha ikimenyetso cy'idini cyangwa inyandiko y'uvuka kugira ngo tubone ko koko ririya zina ritera ipfunwe tukarimuhindurira nta kindi nakoze cyane nida nabwo mu gihe ubutumwa mu baturage murakoze njye icyo nabwira abaturage kuko bo abashinzwe irangamimerere dukorana ku munsi ku munsi abaturage icyo mbasaba ni uko nababwira nuko serivisi yose y'indangamuntu ica ku murenge impamvu mvivuga ni uko tujya twakira abantu bavuye imihanda hirya no hino ugasanga birabagoye kuza hariya kandi basize serivisi bagaherewe ku murenge kandi nanone ugasanga basimbutse umurenge bibwira ko profis hari ya headquarters ariho biri bwihutire ariko icyo nabasaba ni uguca ku murenge umurenge iyo ugezeho ufata ikibazo mu ntoki tukakivugana umuturage atarinze kuvunika atarinze kuva iyo ari iyo message murakoze eminaroke nabonye yashaka kongera akandi kajya nagira ngo nongereho kuko impamvu yo guhindura izina ntabwo ireba gusa abantu b'abanyeshuri hari abantu baba bafite impamvu nk'abantu bashaka kwitwa amazina yabo bashyingiranywe abo ngabo nabo babifite uburenganzira umugore wawe ashaka kwitwa Niyikiza yego abifite uburenganzira aduha kopi y'indangamuntu yawe niye yego noneho akaduha na kopi y'inyandiko y'uko mwashyingiranywe ibyo biba bihagije kabisa nanjye ikindi nashaka kongeraho ubutumwa bundi nashaka gutanga cyane cyane ko mwari mwabikomojeho muvuga ngo abantu baribaza indangamuntu guhindura ifoto ni iki kuvuga ngo buri muntu wese wumva afite ikibazo cyangwa yagize ikibazo mu muhanda muri banki cyo guhindura indangamuntu ubishoboye wakwandika kuri info arubaze nida uko mubyumva akadomo gov govugo ni je o na ve na va akadomo ra na wa rwa urabyandika ugasaba yuko ushaka guhindurirwa ifoto bitewe n'impamvu runaka tukaguha gahunda ngewe byose murabona ko abantu baracyari guhamagara kuko ni ikiganiro twatibwiye tuvuga ati abantu bafite inyota y'ibi bintu reka rero tubasabe niba tuba tubitabaza kugira ngo mutange umusanzu wanyu ku gihugu nyabona nyabona ntimukajye mudutenguha kuko cyane cyane kuri umusanzu ukomeye muba mutanze mubwira n'abandi bantu bari dutumira bakanga kuza bagira ngo turaza kubabombarida ibibazo bikomeye cyane batari buze gusubiza burya umunyamakuru akubaza ibibazo abaturage bamubajije ntabwo ajya kwidumbukiza ngo ajye kubaza ibibazo bindi bya makusudi reka rero dushimire Minaroke mwitabire ubutumire bwacu dushimire abantu bo muri neza mwitabire ubutumire bwacu reka dushimire Jeff wari ukubanga bw'ibyuma nanjye reka mbabwire ngo nakagaruka ejo mu gitondo mu kiganiro Morning Live reka tubabwire rero ngo mwese muze guhaha muze kuronga ariko no mu kazi mukora Imana ikabahere mu mugisha mwakoze cyane Jonathan Jeff rero reka tubabwire ngo nawe wakoze cyane umunsi mwiza